Kari kazi ko nakarushaga ubugabo. Yandagaza umwanda gusa. Buriya rero azi ko arongora umugore, urarongora umugore, ntaramurongoye, baramurongoye, ararongororwa, wagira ngo ni ubugari basongorora. Usenzi moya bure gusa. Urangubita sha, undi umukozi wawe ariko ibyo byose amafaranga aragatsindwa. Njye amaze kuba imbwa akorera abantu badashobotse, yabanye nabo ibyo budashobotse nabyo biza gusa. Ntacyo ariko nibuze ugendeye mu modoka nagendeyemo sha, nari umugabo ntihabwa intebe, nayimbwa akantu k'ubushigo. Yawe nagiye kera kusa. Mana yanjye, mana yanjye, mbega ubuse ntabwo azamvamo koko. N'amafaranga yanjye muha. Kazi ni kazi, niba atashaka kugira ngo mbeho uzajya nibesheho, ariko azamvamo. Uyu mugore ariko mbona yitonda, ntabwo ashaka kumvuga, ntabwo ameze nkayanjajwa. Akazi kararangiye, reka ntahe ba nyir'urugo, ndashyira urufunguzo mfunge, baraza bikingurire nangwa ndarusiga ku muturanyi, niko bimeze. Wamushakiraga ubuhoro se? Ni amahoro Kanyombya se, ni amahoro na nyina. Amakuru y'iminsi? Ndaho ndakomeye. Numvisha ariko ngo habura tuye n'ahantu heza da. Byose se kari Imana ibikora. None se Kanyombya ngo nawe uhari, ngo nawe amaze iminsi atazi. Ntawe uhari, aba yagiye mu kazi. Ahasigaye araraye ariko. Oya, ako bisa nkabyo ariko ntabwo ari ukurara, yagenda mu gitondo akaza nijoro. None se reka mwibarize. Ntabwo nabashije kumenya ariko njyewe neza. Nanjye rega ntabwo nakumenye, nanjye kubikubaza, ndi umugore we. Umugore Kanyombya? Ukaba utanze? Njye bendera hano birananunga ko nakumira. Ntabwo urumva avuga bendera wa mu kire wa haruguru. No bendera. Nishimiye kumenyana nawe. Numvaga kuvuga ariko nge urumva ni ukunda kwihahira. Ugize amahirwe urambonye. Reka da. Kibasi kazi kararangiye. Ikacyayi basize. Ni mwenda nitahire. Nta kintu cyo kwibagira ari kureba iki kibakuri ni cyiza, kakabakuri ni cyiza bagatwara saba, ubundi bafite byinshi bakanyagwa, bafata birabindi. Ibyo bafite ni byinshi, nta bazapfa bakennye se bakahambirwa. Umwinjira azanye amafaranga, umugore ari kuyahekenya moja kwa moja. Nanjye njyaho muhaha njyaho, sibyo ko nabona amafaranga yanyu ngo nyibe, ko nabyo bizangeraho nanjye. Sawa, okay, bye. Sasa nanjye kumureba ariko ndamubuze, reka mwibarize. Ese koko umugore Kanyombya cyane? Ndi umugore we. Ukifata uriya musaza akatunga umukobwa mwiza nkawe koko? Ubwo si iby'umukobwa mwiza urumva bihuriye. Ni umugore we pe, twarasezeranye, ibintu byose byarabaye. Uriya ni umugabo wanjye uko ameze kose. Nta kibazo buriya ndaza kumubwira, ariko birantunga ko Kanyombya afite umugore mwiza. Ni igitangaza se? Ahubwo dore yo kuya ngo ngenza niruka nirukanka nza turi abantu bo ku kazi nawe. Cyangwa wasanga nawe uguhamagaye. Yaba ari we mbamugize Imana nkamubona. Ntabwo ari we ariko nabo ku kazi baba bamereye nabi. Mugira akazi kenshi se? Arangira akazi kenshi ariko amahirwe ndakubonye. Uri kujya ngo ngenza niruka nirukanka mureba nkamubura. Ubwo najya ngira amahirwe nkanza no guhamagara nkakubaza ati twari warahari. Ariko mana yanjye, ntabwo ibyo ubwira ahubwo ni ukuri. Ndi umugore wa Kanyombya, mbisubiremo inshuro ya kangahe? Aha ni iwanjye, ni muka Kanyombya. Kanyombya ko atambwiye. Yari kukubwira iki? Ubu rero ngiye Bendera. Ntabwo wabakiza Kanyombya seriye, Kanyombya se ni ukuri. Ariko rero buriya kugira ngo nyenza nigora mubura, rero no ku kazi bari kumpamagara, naza kukubaza ko yaje nkaza kugaruka. Ukaza kumbaza nase umubajije ntabwo byakunda. Namuhamagaye nimuhamagara ku mitono kujya n'ubwo namubuze. Yanze kwitaba se je ntabwo iriho. Yanze kwitaba. Uwo waba unaza kugoma yahageze dore nanjye naho ruguru nkahita nza kukureba. Se kunyitegereza cyane. Nakwitegereza ubu numiwe. Ntawe umugore wa Kanyombya nije mpamvu uri kunyitegereza cyangwa ni ikibazo ntabwo ari cy'umugore wa Kanyombya. Ikibazo ni ubwiza ndimo ndabona aha ngaha. Ntabwo nzi hahora reka mbibwire wigire inama. Tutaza kubiganiraho neza ariko mubwire kuvuga no none se ngize ukuri ahubwo niwe ufite byaduka njya numva bavuga byaduka ni iryanjye ariko kuvuga no gutaruka pe uri mwiza sinjya ijambo ngiye Bendera nukuri ahubwo ujye unansure ubu ngubu byo kujya aha ariko gutumugabo aha umugore sinari mbiza ngo nari uhoramo se uhoramo nta uhoramo kuva mu gitondo kujya nimugoroba mba nicaye uvuga kubaza Bandera atakubwira ati ngo bose ahantu yicaye ahubwo reka mubwire maka nimero kawe tuzeho kuvugisha rwose. Ariko uri mwiza we. Muki ibi ni ibiki? Iyi telefone yanjye ni yanjye. None uranywa niye? Nari nakuze babaze niba afite indi. Sheri wiriwe. Nakubonaho. Wiriwe. Iki wowe? Wiriwe Sheri. Wiriwe neza. Usanze bakubuze. Aka gakoko niko. Bike. Si muri mideni. Bike. Amafaranga umaze ko bimenye. Umaze kuvuga amagambo nakumvirizaga amagambo uvuze ngo ubwiza n'amafaranga ni ibihumbi. Oya, uretse baza gusobanura. Itonde ni 15. 15 ubwiza 5 biragiye. Kukwamamaza kumuha telefone ukamuha kugira ngo ufate nimero zanjye ni byiza ariko gufata nimero ze 5 biragiye. Aha. Ibintu byo kurera gwiza urera. Reka gubwire, nakamubwire. Ibirenge 5 biragiye 15 biragiye. Ndabeshya Sheri. Ntabwo bibujije gutongoza umugore utari wawe. Ariko rero reka nkubwire yari arimo arambwira uretse agiye kumpa nimero hanyuma kwa ubwo yaguhamagaye wanga kumwitaba. Gerageza ubeshye ibindi. Oya reba isho zose naguhamagaye hano. Reka nkubwire bigiye kuba ibindi none. Umva reka mubwire imanza zanyu musigare nk'abagabo njye ntabwo nta kindi ngewe amafaranga nta ntabwo nava amafaranga yanjye urayampa niko reka nkubwire amaboko. Niko sohoka cyangwa amafaranga yanjye ndetse biranganga ngiye sohoka amafaranga yanjye sohoka utarengera amafaranga yanjye sohoka amafaranga yanjye sohoka sha amafaranga yanjye sohoka sha ako ubona sha sohoka sha niko ndapatia urapatia sohoka sohoka ntabwo ushaka sohoka uretse ndaza kukwereka niko sha uzambona ariko mbere kavuna umuheto ari ucyokata Ariko ibi ni ibiki? Bambura se ko yaje nawe avuga ngo Kanyombya ndamwakira muhereza ikicara yicara. Akantu ka mbere ugize neza ni ukuzavamo wese mwiza buriya biriya byo kuza heheta bituma amafaranga nyamwambura sizamwishyura. Waruye muri mose? Ngiye muri leta nkamureka nkavuga ko yakureba bakwireba nkavuga ko yashaka nimero zawe nta deni wari umurimo buriya rero igikombe turagitwaye. Maburoka amafaranga yo kumuriha nzayakuguramo igitenge cyiza. Umva mugabo. Mbega mugore. Reba hano. Ureba mu iki? Ujya kumuguza wabona. Attention. Umva ntumanishe inyundo ngera ariko ntagutinya. Wowe uriya rero yabana basanga. Yabana sanga guri mu buriri. Nari kugukoma inkokora zikumva. Nari gukoma inkokora zikumva. Ubundi cisha make maze nkubaze. Yego Sheri. Sheri. Uriya mugabo ni ubwa mbere mubonye. Yambwiye ngo yitwa Bendera. Ambwira uburyo wamugujije amafaranga. Ujya kuyamuguza wigeze ubimbwira. Twabigiyemo inama nk'umugore. Nawe ugiye kumuha nimero za telefone wabimbwiye. Ewe umva. We ni so. We ndakubwiye utakubitwe mu mutwe none. Umva jya urabizi ko ntajya nkutinya. Ntukanze n'amafuti yawe mwa mwagira hanze ngo muyazane muri uru rugo. Ubu rero uranyumva. Umubwire ati ngo mwesikoro njye mbumwesikoro hejuru y'abantu none urangurisha urimo urangurisha kugira ngo njye nishyura amafaranga yawe. Ubu nakubonye ubu nakubona arangize nakumena urumva mwimena vuba fata amaguru wiwe mwereke njyewe nikunyereke nta soni genda baba yamaye fayo kusha uzikuzanyisha kuri genda ntukazane amafaranga urashaka gusambana ndagufashe none urampindutse umva renge kumene mwirukanwe njyewe ujye gufata amadeni nurangiza uzumbwire ngo ngize Imana ngo ntabwo nzamwishyura uko wamwinyisha ibeshye njye utazanzana biriya bintu muragurutse none uje kubintu none nijye uzana nijye wigurisha basanze ahangaha nagiye kwigurisha bajya gushaka iwanjye niko umva utazanzura n'umugara ejo n'ejo bundi nakumena ijosi ndavana siko rungishoka kubitwa n'inkuba mbega umugore igisambo abagore bamaze kuma formation bokahambirwa kasige kanero amaguru kagajugunya muri terrasse hano kakubitwe n'iyangara mbega nese ndake sha rese ndaguca inyuma neza nta kundi umaze kubiha bebebe imbesiri makakuru sha nk'umwana w'uri mariki.